kuri uyu kane tariki ya cumi werurwe nibwo hasohotsi ib amashami wimenyesha amashami atazongera amasezerano mu ikipe y'igihugu amavubi muri iyo bari uwabigaragara ko yanditswe ku itariki ya makumyabiri na kabiri ivuga ko amasezerano mashami yari afitanye na ferwafa nk'umutoza w'ikipe y'igihugu yarangiye tariki ya weuw 22 bityo ko aya masezerano atazongerwa ferwafa yashimiye umutoza ku musaruro we yahaye igihugu mu myaka ine yari amaze atoza amavubi ku muhate n'ubwitangi yagaragaje mu kazi yari ashinzwe ndetse bamwifuriza amahirwe masa mu yindi mirimo azajyamo fergafa yafashe umwanya wo kutongerera amasezerano mashami vensa nyuma y'umwiherero w'iminsi 3 wahuje ministeri ya siporo minisport n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu rwanda fergafa niwafite aho bahuriye n'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru yateranye mu mezi atatu ashize mu karere ka robavu iyi nama afatiyemo imyanzuro irimo kutongerera amasezerano mashamivensa uyu mwanzuro afashwe nyuma y'igihe kitari gito abanyarwanda bitotombera umusaruro w'ikipe y'igihugu aho benshi batungaga agatoki abatoza bayoboye na mashamivensa ko nta kigaragara abamariya mavubi muri iyi nkuru yacu tugiye kurebera hamwe urugendo rwa mashamivensa mu ikipe y'igihugu rukaba akaba imyaka ine aho amavubi yasanzwe n'umusaruro benshi bise ko wizengurukaho uraza kumenya impamvu mpamvu yo kwizengurukaho usibye kuba umutoza w'umunyarwanda wahawe umwanya uhagije ngo atoze amavubi y'igihugu amavubi anizkman hmarushanwaa hafi yyose ykipe yitabira uyu mutoza yaahije kuyitabira nubwo hariaho atabarengee doreko kuya mugikombe cya afurika bikiriye inzozi wavuga kujya mu gikombe cy'isiho bikaba inzozi kurushaho ni imyaka yaranzwe n'ibyishimo icyizere umubabaro gutakaza icyizere kenshi byose bikivangavanga mu mitwe y'abafana umunsi ku munsi urugero rwaranzwe no guhura n'amakipe akomeye kunyagira amakipe atandukanye irumba ry'ibitego ndetse n'umusaruro muke w'amanota ubundi tariki ya cumi n'umunani i kanomabiri na cumi n'umunani nibwo bwo amashami vense yatangajwe nk'umutoza mukuru w'amavubi icyo gihe amavubi yaburaga iby'umweru bitatu ngo akine n'ikipe ya cote d'ivoire ari na mukino wa mbere mashami vense yatoje amavubi u rwanda rwari ku mwanya wa nyuma mu gushaka tike y'iki gikombe cya afurika cya bibiri na cumi n'icyenda ndetse uyu mwanya ni na mwanya rwasorejeho mu itsinda hash barimo Mashami vense yongerewe amasezerano inshuro zigera muri eshatu icyo gihe hari hagamijwe guhabwa umwanya kugira ngo nibura mu gihe kizaza harebwe niba umusaruro wazaboneka reka noneho nkubwireho gato ku bihe bibi bitazibagirana ku ngoma y'amashami nk'umutoza w'umunyarwanda mashami yasabwaga kwemeza no kwerekana ko abatoza b'abanyarwanda nabo bashoboye gusa ku ruhande rumwe ntabwo yabahagarariye neza ndetse byanigukije abantu benshi ijambo ry'uwahoze ari minisitiri wa siporo n'umuco uwacu juliene yigeze gutangaza avuga ko nta mutoza w'umunyarwanda ufite ubushobozi bwo gutoza amavubi kimwe mu cyasha gikomeye cyaranze ingoma ya mashamivensa nk'umutoza ni ugutsindwa n'ikipe ya uganda inchuro ebyiri mu cyumweru kimwe abanyarwanda benshi bacikiye intege burundu kuri uyu musaruro wabasuzuguje ndetse wabasuzuguzaga imbere y'igihugu cy'abaturanyi icyo gihe kuko kuva umupira w'amaguru washingwa mu rwanda bwari bwa mbere amavubi atsinzwe na uganda mu rugo kurangiza ari mu myanya mibi incuro ebyiri ndetse no kuba uwa nyuma mu mikino y’amajonjora yo gushaka ati igikombe cy'isi cyabiri na makumyabiri na kabiri nk'uko twabivuze haruguru igikombe cya afurika cya bibiri na cumi n'icyenda amajonjoro yacyo yasize u rwanda ku mwanya wa nyuma n'amanota abiri igikombe cya afurika giheruka kubera muri cameroon nacyo amajonjoro yacyo yasize amavubi ku mwanya ubanza iri wa nyuma na bwa buritiki yo kujya mu gikombe cya afurika gutyo ikindi wavuga ko ari ni kunanirwa kwimura u rwanda ku rutonde rwa fifa ubundi mashami yahawe amavubi amavuba ari ku mwanya w'ijana na mirongo itatu na gatandatu ku rutonde ngaruka kwezi rwa fifa none nabwo amashami vense avuye mu mavubi ni ukuvuga ngo ayatanze ariko umwanya usa nk'uwo yasanzeho umwanya w'ijana na mirongo itatu na gatandatu kuri uru rutonde umwanya usa neza neza n’uwo uwo yasanzeho iyi ni nayo ngingo nyamukuru wagenderaho uvuga ko umutoza amashami vense aho yasanze amavubi ari naho ayasize pe ariko rero ntabwo twagaya gusa hari n'ibihe byiza amashami vense yabashije kugeza ku mavubi kuko uyu mutoza amashami vensa ntago wakwirengagiza ko yagejeje amavubi muri kimwe cya kane cy'igikombe cya Afurika igikombe cy'abakinnyi bakinnyi imbere mu bihugu byabo bukaba bwarubwa kabiri u rwanda rugeze muri iki cyiciro nyuma ya bibiri na cumi na gatandatu b'u rwanda rwakiriye imikino tukivuga kuri cani uretse ko nta rushanwa na rimwe mashami vincent yigeze ashaka ashakatike ngo arenga umutaru dore ko mu gushakatiyeho igikombe cya afurika aho u rwanda rwasoje riri mu mwanya wa nyuma nk'uko nabikubwiye icyo gihe u rwanda rwari mu itsinda ryari ririmo cameroon capuvn ndetse na muzambique nubwo wakwibwira ko umusaruro mubi ari wo waranze mashami ariko ntiwakwirengagiza byaba byishima abanyarwanda bagize bamanika amasumi reka mbivugeho gatoya

muribuka nabanyarwanda wa uburyo bari bafite ibyishimo rero kiri bihe byiza umutoza amashami vense yagize tuibwira ko ari igihe cyiza yagize nawe adashobora kwibagirwa ariko rya mbere mu gushaka ae uushaagikombe cy'isi kizabera muri katari aainze iihugu cya seyisheri tea icumi kubusa mu mikino ibiri harimo ibitego bitatu byo mu mukino ubanza wabereye muri seisheli ndetse n'ibindi bitego birindwi batsindiye hano mu rwanda mu mikino wo kwishyura uyu wari umutoza w'ekipe y'igihugu amavubi mashami vensa mu myaka yari amaze atoza amavubi yagerageje kuzanamo amaraso mashya cyangwa abakinnyi bashya abo bakinyi barimo umuhozi fred jeoffre rene asumani ndayishimiye tiyeri rubanguka sitive ruboneka ishimwe piyeri Adolfe Hakizimana, kizimana rafayeli yoruke n'abandi batandukanye mu myaka hafi ine mashami vensa atoza amavubi yatoje imikino mirongo itatu n'itatu ni ukuvuga imikino y'amarushanwa ndetse n'iya gishuti akaba rero yaratsinzemo imikino irindwi anganyamo imikino cumi n'itatu ndetse hanatsindwa imikino cumi n'itatu uyu mutoza amashami yakoreye ku manota mirongo icyenda n'icyenda abonamo amanota cumi n'atatu yo kunganya abonamo makumyabiri na rimwe iyo gutsinda atakaza amanota mirongo itandatu n'ane ibi rero bivuze ko mu manota mirongo icyenda n'icyenda amashami Vincent yakoreye ndetse yasaruye amanota mirongo itatu n'ane gusa reka nkurarekera rero gukomeza kudukurikira kuko tukugezaho byinshi bitandukanye byaba byiza ukoze sabusikarayibe hanyuma ukajya ukurikirana byinshi tugushyiraho mu buzima bwa buri munsi bitandukanye dore ko tutibanda kuri siporo gusa ahubwo tujya no mu bindi birimo go amakuru atandukanye hirya no hino ndetse n'ibyegeranyo bitandukanye rimwe na rimwe nkwifurije ishyane n’ihirwe mu mirimo yawe ya buri munsi kandi nkwifurije guhaha ukaronga